Hôtel des Mille Collines. We know this fortress for its luxuriousness, comfort, good food, and of course, the various facilities that make it a place to be. It all began when the Belgian airline Sabena built the Hôtel des Mille Collines in 1973 and owned it till August 10, 2005, and later sold it to Midcore Hotel Holding. The private group owned 89% of the hotel, with 8.5% and 2.5% owned by the Rwanda Development Bank, BRD, and the government of Rwanda. En 1969, il n'y avait pas un seul hôtel dans Kigali. Alors je suis venu comme médecin coopérant, donc j'ai pris mon travail à l'hôpital, j'ai reçu un logement et entre-temps, on a commencé à construire des hôtels. Il y avait l'hôtel Kiovu et l'hôtel Diplomate qui ont été construits par la coopération et en même temps, la Sabena, la société d'aviation belge, a construit le Mille Collines. Les quartiers de Kakiro, Kimihurura, tout ça, ça n'existait pas. Il y avait Kiovu, le quartier industriel, Gikondo, mais c'était tout. Donc, l'hôtel des Mille Collines se trouvait au milieu de la ville, mais la ville était toute petite. Il y avait 15 000 habitants ou 20 000 habitants dans Kigali. The Mille Collines is one of my homes in the world. It's one of my home to homes. And the reason for that is we first came to Rwanda to start ecotourism in the year 2000. And that, as you know, is only a few years after the difficult situation in Rwanda in 1994. So we were one of the first companies to come and look for tourism opportunities. The history is very important. It's one of the oldest hotels in Kigali, as you know, and it survived the period of the difficult period in 1994 and afterwards, and it became well known throughout the world. So for all our guests, we bring them here. Many of them stay here, but if they can, they will have lunch here, they will get a tour of the hotel. So to us, it's very much part of the history of this country. L'hôtel a été le premier hôtel aux normes de l'époque, il y a 50 ans quand même, mais aux normes de l'époque, comme un hôtel moderne. Et il était très tentant pour la Sabena de choisir l'appellation Hôtel des Mille Collines, puisqu'on était au pays des Mille Collines. Je crois que c'est aussi simple que ça. Its walls harbor a story of survival and heroism during one of Rwanda's darkest periods. Hôtel des Mille Collines served as a shelter to about 2,000 people who were saved by the hotel opening its doors in 1994 during the genocide against the Tutsi. Je suis arrivé à Kigali la première fois en 1980 suite à l'histoire de mon épouse qui est une métisse issue de la colonisation. Je ne vais pas raconter son histoire, mais enfin, sans cette histoire-là, je ne serais pas ici à l'hôtel des Mille Collines. Quand je suis arrivé ici, la situation à Kigali était catastrophique et je ne m'attendais pas du tout à voir l'hôtel dans cet état. Moi, on m'a dit, quand je suis arrivé, qu'il y avait eu environ 1000 réfugiés ici. L'hôtel était vraiment dans un sale état, mais c'était quand même le seul hôtel qui pouvait quand même recevoir un peu des gens. Alors, la première chose que j'ai dû faire, avec le peu de personnel que j'avais sous la main, c'est d'entreprendre le nettoyage des cuisines, du restaurant. Kuva muri 1990 hatangira intambara, hari ibintu byajyaga bibaho hano mu mujyi wa Kigali cyane cyane kuko niho narindi. Bakavuga bati interahamwe, impuzamugambi zakoze imyigaragambyo, zafunze imihanda cyangwa se kumva hari abantu bapfuye. Hari n'ibindi byazaga bimwe ari ukuri, ibindi ari ibihuha. Ibyo rero byatumaga hari abantu benshi bajya muri za hoteli. Igihe jenoside yakorewe abatutsi yatangiraga, abantu bagize navuga iyo reflex yo kuvuga ngo reka bajye muri Mille Collines nk'uko bajyaga no muri za kiliziya cyangwa se ahandi hantu abantu bahuriraga bakumva ko bashobora kuba baharokokera. Tugera kuri Mille Collines twahageze ku itariki ya 11 z'ukwezi kwa kane. Icyo gihe
umugore wanjye yari asigaje ibyumweru bibiri ngo abyare, kuko yabyaye ku itariki 26 z'ukwezi kwa kane mu 1994. Yabyaye umwana w'umuhungu, yamubyariye kuri Mille-Collines mu cyumba cy'ihoteli. Kuba yarabyariye mu cyumba cy'ihoteli ntabwo ari amahitamo ngo nibyo twari twahisemo ku bushake, ahubwo bitewe n'uko icyo gihe twari mu bihe bikomeye bya jenoside yakorewe Abatutsi. Twatekereje, yewe nagiye ngisha inama abandi ndetse n'amakuru twumvaga, ntabwo byari byoroshye kugira ngo ube wajyana umubyeyi. Icyo gihe ni kuri CHK niho yashoboraga kubyarira, ariko kuri CHK naho ahubwo urebye nabi n'abagendaga no hanze cyangwa n'abajyaga kubyarirayo bashoboraga kuhabicira. Ku bw'ibyo rero yewe nafashe icyemezo, ndavuga nti arabyarira hano kuri Mille-Collines, nta kundi, nta mahitamo yandi mfite. Ku bw'amahirwe hari umuganga w'umudokiteri, hari n'umunasi baramufashije, noneho umwana aravuka, avuka neza. Nuko ntibyari ibihe byoroshye, ariko twaravuze duti dushima Imana yuko igikorwa cyo kubyara kirangiye neza. Ibyari bisigaye byari kugira ngo uwo mwana azabashe kubaho. Ndabyibuka bitewe n'ibihe bikomeye twari turimo, naramurebye hashize iminsi, ndamureba mwita ku bw'Imana, ndavuga nti uyu nguyu azabaho ku bw'Imana gusa, Imana ntizamwikiriza. Jenoside itangiye kuba, iyi hoteli niyo yakoraga icyo gihe, ikakira abantu baje bahugiye. Noneho no mu binyamakuru byo mu mahanga bakaba bayizi, bakavuga ati hari abantu bahungiye kuri Mille-Collines, nyamuneka nimurebe ukuntu mwabafasha. Ukwarokokeraho ikindi kintu nibuka cyane cyane ni abantu baduhungiragaho, tukafasha, tukabaha ibyumba. Iyo image ntabwo azayibagirwa. Nageze muri Mille-Collines, navuga ko nasaga n'uvuye mu muriro, ndetse mageze bahise bambona, abantu bose barakanura, batese ode turaho, burya uracyariho, twumvise baranga ko mwapfuye, burya uriho. Nageranye n'umwana wanjye muto, noneho nanjye numva ngize icyo kintu cyo kumva mu mubiri mbaye ngeze mu bantu bazima bankunze bishimye. Nicara hasi kuri tapi, ndarambya mu cyumba nari shyikiyemo, aho nabereye nari ntaranywa byeri, ntabwo na n'ubu sinkunda byeri rwose, sinjya nywa, ariko naricaye, barambwira bati tuguhe iki? Ni mumpe byeri. Bahise bampa agakombe ka byeri gakonje, ndabyibuka, sinibuka izina ryako, ariko ntabwo ari ka byeri gakorerwa mu Rwanda, yenda ni Carlsberg cyangwa ndumva ari nk'iryo zina. Agakombe nahise nkagotomera, numva noneho ndababwira nese hano haba telefone, ngo telefone mu rugo numve ko umugabo wanjye n'abandi bana bo bakihari, mbabwire ko njye ngezeyo, kuko twari tumaze hafi iminsi 4 tugerageza kuza muri Mille-Collines byaratunaniye. Noneho ndamutelefona, ntinahageze, nanyoye na byeri. The hotel's name is French, and when translated, it means Hotel of the Thousand Hills. This resonates with how Rwanda is called a land of 1,000 hills.
Today, the hotel stands not just as a luxury establishment, but also a testament to a history that must never be forgotten. mu bihumbi bibiri ubwo nari maze kuba minisitiri w'intebe ndibuka ko muri iyi hoteli hano hejuru niho twahakoreye navuga inama n'amahugurwa mu gihe kigera nk'amezi 3 tujya inama twungurana ibitekerezo duhugurwa ni sosiyete yitwaga cyangwa se yitwa wenda cyariho On the Frontier tureba amahirwe u Rwanda rufite mu kuzahura cyangwa guteza imbere ubukungu ibyo abantu bashyiramo imbaraga kurusha ibindi byatuma hari igihinduka ibyo by'amahugurwa bifite n'umusaruro tubona ubu ngubu nzi neza ko twabitangiriye ahangaha muri Mille-Collines nk'abagize guverinoma icyo gihe. Being one of the biggest destinations when people visit Rwanda, the hotel prides itself as a portal for other local Rwandan producers to showcase their products. The hotel has also long been known to promote local artists as well as the Rwandan culture and produce. This is evident through the display of local art around the hotel, which not only beautifies it but generates income for the local artists as the art pieces are sold. A cultural night is held every Friday dedicated to giving its guests a taste of the Rwandan culture through live performances of song and dance, and the hotel uses 90% of local produce. Maze hafi imyaka 40 ibihangano byanjye nshobora kubimurika hano. Iyi hoteli rero ni hoteli y'amateka mu byerekeye cyane ubuhanzi. Imurika ryanjye rya mbere ry'ibihangano byanjye mu Rwanda nabikoreye muri iyi hoteli. Iyo memory ya mbere. Unabirebye uko iyi hoteli iteye ni hoteli ikunda abahanzi. Unazengurutse hafi ya hose usanga hari ibihangano by'abahanzi. Abantu benshi ko nta mashuri yabagaho yo kwigishaga iby'amahoteli bazaga kwiga cyane hano. Urumva yafashije abantu benshi, aho uzajya mu gihugu uzahasanga abakozi benshi bari ku rwego rushimishije banyuze muri Hotel de Mille-Collines. Urumva ko Hotel de Mille-Collines igize akamaro kanini mu mibereho y'Abanyarwanda. Natangiye hano muri Hotel de Mille-Collines 1989. Gukora muri Mille-Collines ni iby'ingenzi kuko yari hoteli ya mbere mu Rwanda. Urumva ibya mbere harimo 6 nk'umuntu wari mutoya. Ikindi cya kabiri twagiye dutera imbere mu by'ubuzima bwacu. It doesn't end there. The hotel also works with youth as a way to empower them and ensure that the nation develops from the bottom up. For me personally, I've benefited a lot from this hotel. I currently, as I told you before this meeting, I came here as a boy. I couldn't even afford my shoes. I couldn't afford my clothes. This hotel has given me a lot. I'm currently a person who can afford rent, who can afford my own food. I currently have my own shoes, my everything. So I currently benefit a lot from this hotel. So I'm glad that it's still here from 50 years, and I hope it will stay around even long after we're gone. I've grown in responsibility. I know how to do things, and I know how to do things more better than I did before. And lastly, I can say that this hotel, it's among the best hotels that I could have known. They opened us the gates to work here, to be trained here, and I think that they have done a lot to do with us. Mille-Collines urugendo rwanjye nayo rwatangiye muri 2011 ubwo bazaga kudusura mu mudugudu wacu w'imfubyi w'Iruhanga mu minsi 100 yo kwibuka. Hanyuma tuganira nabo tubabwira amateka yacu. Iyo nkaza kwiga kaminuza kubera inkunga yabo ntacyo nari buze kubasha kugeraho. Byaramfashije rero kuva narangiza kwiga kaminuza nabonye akazi ndakora. Nari mfite barumuna banjye nabo narabafashije kubarera no kubitaho. Ikindi byamfashije no kwiyubaka mva mu cyiciro cy'ubusore ubu ngubu ndi umubyeyi.
ishyirahamwe ryacu rigizwe n'abapfakazi bapfakajwe na jenoside n'imfubyi zibana turi 52. Mu mwaka w'ibihumbi 2012 niho mama Konso yaje kutureba, asanga turi abantu tuba mu bwigunge. Ahageze yaradususurukije, adukorera ubusabane n'abayobozi. Muri ubwo busabane yahavuye atwemerera ko azakomeza kuza kudusura. Mu bihumbi 2014 niho Hotel de Mille Collines bishyize hamwe baza kutureba, bazanye nabwo na mama Konso. Bahageze batuzaniye ibiribwa, batuzanira imyenda yo kwambara ibitenge. Mu bihumbi 2016 niho hariho gahunda yo kwibuka abazize jenoside hano kuri Hotel de Mille Collines. Aradutumira, tuza turi abapfakazi 4. Tuhageze tumubwira ingorane dufite z'abapfakazi bacu batagira aho kuba, batagira n'ubushobozi bwo kuba bakwibonera n'ibyo bikanka. Baduha ubushobozi bwo kujya kubakira inzu 3, 2 z'abapfakazi n'imwe y'imfubyi yibanaga. Iyi Hotel de Mille Collines Imana izayiha umugisha. Ibintu dukorera ni byiza pe, ni byiza kandi byinshi, natwe byatumye umupfakazi avuga ati burya ubuzima burakomeje, kubaho kuriyongereye, kubaho kwacu, kurama kwacu mbega kuriyongereye. Uyu mama rero ntabwo n'ubundi atuje, kuko yaratubwiye ati ntabwo muzigera mubura umwambaro nkiriho. Urumva ko adufitiye umugambi mwiza. Now, as the hotel marks its 50th anniversary, it stands not just as a premier hospitality establishment, but also as a testament to a history that must never be forgotten. Murumva natwe nubwo twahageze mu gihe kibi, ariko buri gihe tuba dushaka gusubirayo. Uhageze rero noneho mu bihe byiza ajya ahora agaruka, bityo hoteli rwose izahore iri mu za mbere mu Rwanda. Mille Collines kuziza imyaka 50 birashimishije nabo kuba mbibonye nkiriho, rwose birashimishije kuko imaze kuba ubukombe kandi yakomeje gukura, urabona ukuntu isigaye isa. Ikintu rero kinshimishije cyane cyane ni abantu bayijera ukuntu bayifashe neza, kandi bakomeza kwibungabunga, bagashyiraho n'ibindi bintu bidasanzwe, ikaba ikiri moderne, ikiri kuri top kugeza n'ubu ngubu. Going green with a modern touch to its renovations, Hotel de Mille Collines is not just a hotel. It is a symbol of hope, resistance, and home.